Reka tubahe ikaze kuri Kwizera Yesu TV ni televiziyo yanyu mumaze kumenyera muri benshi. Reka tubashimire mwese mwakomaze gukora subscribe, abayihereza abandi, abayishimira, abatanga ibitekerezo bitandukanye. Reka tubabwire ngo ubuntu bw'Imana bukomeze bubane na imbere ya televiziyo Kwizera Yesu TV. Turi kumwe n'abakozi b'Imana, turi kumwe imbere. Reka duhere ku muntu wambaye ikanzu nziza y'amabara arimo umuhondo n'umukara n'ishati, wasetse neza cyane. Ngira ngo nuko ari kwibaza ukuntu agiye gusoza Noheli nziza. Wabona hariya muri bya bintu by'umweru bikonje harimo ibintu ari buruhukireho cyangwa ari buvunagure ukuntu? Reka tumuhe ikaze adusuhuze, asuhuze abantu bakurikiye Kwizera Yesu. Okay, ndabashuhuje mwebwe mwese mu izina rya Yesu, abakurikiranye Kwizera Yesu TV. Ntabwo twari duherukanye, ariko Imana ishimwe ko muri ibi bihe nyine byo kwitegura umwami wacu ugiye kutuvukira, ko twongeye kugaruka tukaba tugiye kuganira. Imana ibahe umugisha kandi tubifurije na Noheli nziza. Amen. Iburyo bwe hari umugabo wambaye ishati nziza ijya kuba iroza ariko n'ipantaro nziza ya gari rwose, nabonye yambaye impeta ya zahabu, afite n'ubwanwa abantu banga bushobora kuba kubaza ko ubwanwa bushobora kuba atari icyaha, kandi tugiye kwakira Yesu umwana bande be babushinga Shalom, ndabasuhuje. Amazina ni Nshimiyimana Gedeon. Imana iduha n'umugisha, ndizera ko atari ubwa mbere mumbonye, kandi n'abambonye ubwa mbere nabo turabasuhuje mu izina rya Yesu. Ndi umugisha w'ijambo ry'Imana, ibindi yesu aduha n'umugisha. Reka nkwinginge ukiri aho ngaho udusengere Imana, dutangire iki kiganiro. Mwami Yesu, turagushimye, tugushimiye imbabazi n'urukundo watugiriye, tugushimiye urukundo rwinshi rwawe rutubaho twebwe twese abakunda Yesu kandi abitegura kuzamubona. Uyu mwanya rero turakwinginze kugira ngo uzubane natwe, haba twe tugiye kugabura ijambo ry'Imana, haba bene data bagiye kudukurikirana. Turasenze kugira ngo Mwuka Wera w'Imana azabe hagati muri twe, kandi ijambo ryawe cyangwa ikiganiro tugiye kugira ukirinde kuwa inyuguti mu matwi y'abantu, ahubwo kibazanira ubugingo mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Ukiri aho ngaho, reka mbasabe tugiye kuganira ku nsanganyamatsiko ivuga ngo kwizihiza Noheli ni iki, ubundi kuki Noheli yizezwa. Hanyuma umbundire cyane umukozi w'Imana mugabo ukundwa, ubundi iyi tariki ya 25 bizirizaho Noheli yanditsehe muri Bibiliya? Urakoze cyane. Bo, tubanze tunakora abantu mu rujijo. Nta n'ubwo Yesu yavutse ku itariki 25 kwa 12 ntiyanaboneka rero muri Bibiliya, kuko Bibiliya ntabwo ariko byagenda. Ku bahanga babizi, ngira ngo banabizi neza ko n'ibi bihe byahindaguritse. Buriya niba ujya kubara saa moya ntubare rimwe, ukabara karindwi ukabyita saa moya, uzabanze ubare inkomoko y'ibyo bintu. Ubwo rero udafata saa moya ngo ibe rimwe, udafata saa sita ngo ibe gatandatu ikaba 12, nabyo zanze birebe. Abahanga mu by'ikirere cyangwa mu yego bagiye bahindagura iminsi, amatariki n'ibindi. N'ubu rero ndagira ngo bahanga bamwe mu kugenekereza bagenekereza bajya babihuza no kwa munani, tariki iyo ndayibagiyeho gatoya ariko bahuza no kwa munani. Hanyuma bashimye rero kujya yizihizwa kuri 25 banabishingiye ko n'ubundi wari umunsi bari barahariye ikigirwamana, hanyuma cyari ikigirwamana cy'izuba. Hanyuma rero kuri uwo munsi habagaho ibikorwa byinshi birimo ibitambo byinshi n'ibindi bitandukanye, ariko bashima ko kuri iyi tariki abakristo bajya bahagarara nabo bakizihiza ivuka ry'umucunguzi, bakanezezwa naryo, bityo bakanarushaho kurwanya imbaraga mbi z'abakoreshaga icyo kigirwamana kuri uwo munsi. Nanibutsa abantu rero ko iyo twizihiza Noheli tutizihiza inyuguti, ahubwo ni igihe cyo kongera gutekereza urukundo rw'umwami wacu Yesu Kristo, tukongera gutekereza ko ari n'igihe cyo kubana, cyo kugira konsantarasiyo n'Imana, tugasenga. Kuko nubikora nabi hari abandi bari kubikora ubundi buryo. Ni nayo mpamvu burya kuri Noheli abantu
bayihurura aho ari benshi bafite n'impamvu zitandukanye. Umuntu ashobora kwibaza avuga ati niba iyo tariki ari isanzwe iraho ngaho n'ubundi ko ntawayitegetse kwishyiraho mu kwezi kwa 12 kandi Yesu akaba ari ubuzima bwa buri muntu w'umukirisitu kubera iki mubura mu mwizihiza buri munsi se kadahora avuka ko yavutse rimwe ndetse ku bw'igikorwa ryo kuducungura akaba ari ubuzima bwacu. Uyu muntu nk'uyu ushobora kuba afite ibibazo wamusobanurira iki? Icyo namusobanurira reka mvuge ngo icya mbere ahubwo hafite ishyano. Abantu bacunga itariki akaba ariyo gatekereza Yesu gusa. Yesu akwiye gutekerezwa ibihe byose. Yesu akwiye kuba mushya mu muntu igihe cyose. Igihe cyose umuntu akwiye kubishaka uburyo Yesu akomeza kumubamo mushya. Hanyuma itariki ni iki? Ni reveye. N'akantu ko kongera guhwitura ngo gahwiturire abantu gutekereza ko umucunguzi yavutse. Ntabwo turi mu mwakire arabantu bategereza amarira y'uruhinja ngo yongo Yesu ngo yavutse numva. No, ntabwo Yesu ari buvuke, iri joro ntari buvuke, saa sita z'ijoro ntari buvuke, ntabwo ariko ari buvuke. Yesu ni umwami, yaranaducunguye yicaye iburyo bw'Imana, Imana ishimwe. Ikigiye kubaho itariki ni urwibutso gusa kwibuka. Tugiye kubyuka ko yavutse, ahubwo dukwiye kubitekereza cyane tukabikurura, urukundo rw'Imana ugasaba imitima yacu, tukishima tukanezerwa. Amen. Mama Sharon, ndagira ngo mubaze ikibazo tusubize neza. Yesu amaze iki mu buzima bwawe? Kugira ngo byibuze uyu munsi nk'abantu tugiye kwizihizana kuri nk'uko umuvandimwe amaze kubivuga. Yesu ni ibiki yakoze mu buzima bwawe? Ni ibisubizo iki yakoze mu buzima? Yesu yumva uti Yesu ndamwumva, iyo umuntu avuze ati Yesu ni ubuzima, abashatse kuvuga iki? Yesu ikintu yakoze cyangwa akora mu bugingo bwanjye mu buzima bwanjye nuko yaje kumpa ubugingo. Yesu yazanye ibintu bitabinaho. Usubiramo ako kantu mwumve neza. Haleluya. Ikintu Yesu akora mu bugingo bwanjye cyangwa yaje gukora cyangwa azanakora yaje kuduha ibitabinaho. Bashishwe. Haleluya. Amen. Ni naho atandukaniye n'abantu niwe mwenyewe. Haleluya. Nicyo arusha abatware, nicyo arusha abandi bami, nicyo arusha abakomeye, nicyo arusha abashoramari. Haleluya. Yaje kuduha ibitabina. Kuko iyaba Yesu yaraje kumpa amafaranga hari n'undi wayama. Iyaba yaraje kumpa inzu hari undi wayinyubakira. Iyo aza kuba yaraje kumpa ibirayi mu ruhengeri hari imirima ajya kwatisha ugahinga cyangwa ukagura ibyeze. Yesu yaje kuduha ibitabina. Iyo aza kuba afite ibibina nta karusho nta n'agashya ari kubazanye. Nta gashya yari kubatuzaniye. Iyo aza kuza ngo ahuze abantu bakore ubukwe babane nk'umugore n'umugabo nta gashya yari kubatuzaniye. Ariko impamvu tunamwamamaza tukamwizihiza ntabwo ndabona umuntu dupfa kwibuka buri kwe buri mwaka yarapfuye nuko agira ibintu bitabina. Yego. Imana nihabwe icyubahiro. Icyo ngicyo rero yakoze akaba abasha kumpa ibitabina. Kandi bitabinaha nibyo by'igiciro kurusha ibiri inaha. Kuko ibintu biri inaha birashira bikarangira, ibintu biri inaha birapfa bikagenda burundu, ariko ibintu bitabinaha yatuzaniye ni ibinyabugingo buhoraho, ni ibinyabugingo bw'iteka ryose. Icyo ni nacyo gituma ubuntu umuntu amwihebera akavuga ati wenda bazanca igihanga. Amina. Amen. Niyo mpamvu ubona abagabo baciwe igihe ibihanga kubwe, niyo mpamvu ubona batetswe mu mavuta, niyo mpamvu ubona batewe amabuye, niyo mpamvu ubona bababambye babacuritse, niyo mpamvu bavuze ati niyo mpamvu zantumubona zamuhamije nuko ni umugabo ugira ibintu bitari inaha. Niyo mpamvu ubona abakobwa bamwihebera ukabona ko bamwihebeye, ukabona abagore baramwihebeye. Yesu ikintamara muri twe ni ukuduha ibintu bitari inaha. Amen. Ushatse ko mbigutondorera nabi gutondorera birahari byinshi. Yesu yaza kuba ari nk'undi mu president usanzwe ntabwo rwose kwamushimira bisanzwe, ariko umwihariko reka nkubwire agira ibitabina. Niyo mpamvu uzabona abasinzi agwa n'agacupa ke avuga ati uyu munsi ni kuri Noheli. Ni umugabo uzwi n'abantu bose.
Niyo mpamvu uzabona mu kabari hari ibirugu uzabona iki gihugu cyacu mu bintu nkunda muri iki gihugu. Imana ibaho umugisha. Amafaranga basohora barimo kudekora umugi ndabikunda ibi bintu Imana izabaho umugisha. Iyo nyuze ku mihanda badekoye umuntu ukora ibi bintu aya mafaranga Imana igiye yabakubira inshuro nyinshi kuko umva umuntu wese ahari hose atavuga ati Noheli wakata mu maropo we haba hari utuntu twiza udushya amatara ibiki nuko Yesu afite ibintu by'umwihariko fite ubutumwa bwitwa ngo umwihariko wa Yesu agira ibitabina yego ngo yaje kuvura imvune zo mu mitima kuvura imvune zo mu mutima urumva mu docteur uvura imvune zo mu mutima kuvura imvune zo mu mutima iri ni ijambo ryagutse ririmo ibintu byinshi cyane ngendera mubonye ubu uzi kwese umukunda ku buryo nanapfa bakambamba icyo warukize ndamukunda birabavuga ngo iki usanga umuntu abaye akantu gatoya akabaraguye bivuyemo ngewe kubera ukuntu Yesu agira ibintu bitabinaha ndamukunda kugira ngo muhemukire cyangwa muburi aho kugira ngo ntakaze Yesu ngewe natakaza ubuzima aho kugira ngo mutakaze natakaza abana banjye batanu nabyaye aho kugira ngo Yesu ance mu myanya y'intoki muburi naburi byo kurya ni ibintu byose bibaho muri iyi kuko ni umuntu ukomeye ku buzima bw'umuntu wari we wese umuntu warambuye ibiganza ngo yemwe abarushye n'abaremere nimuze musange mbaruhure ninde muntu wakora ibi bintu ninde nta muntu bavuga ngo barushye nibaze gute se famiye ye yuzuyemo abarushye nawe ubwe arushye nta wundi muntu wavugira ijambo usibye Yesu afite ibintu byinshi abakunzi ba kwizera Yesu TV mu mpundire mu nyemerere iki kiganiro kinira hano abagabo ba b'Imana bavuze ibintu numva mpozweho ntabwo twizihiza itariki ahubwo twizihiza ni anniversaire y'uwakoze igikomeye amasharore nawe arasoje aravuga ati Yesu uyu mugabo yaduhaye ibitabinaha ni ibitabinaha kandi agatanga nawe udukurikiye tureba umenye ko Yesu yatanze ibintu bitaba hano tahabwa na so tahabwa n'amafaranga tahabwa n'ibikomeye ibindi byose nta mwami nta mutware yaduhaye ibitabina abasha nkundira usengere muri uyu mwanya hanyuma dusoze ikiganiro abantu bakomeze bomatane n'ibyo Yesu yaduhaye tabina turagushimye mwami haleluya haleluya turagushimye uyu mwanya twari turi gufatanya n'abadukurikiranye kugira ngo bibuke agaciro kawe abakwibagiwe bakwibuke abagutaye bagaruke abatakigukunda bongere bagukunde abakuzinutswe bongere bakwemere kandi abataguhagaga agaciro uhereye none aha baguhe agaciro kuko wazanye bitaba inaha kandi utanga ibitaba inaha kuko nawe ntabwo uri uwinaha haleluya abakurikiranye kwizera Yesu TV iki kiganiro nikibagirira umumaro mwami ku munsi w'ejo ntihazabeho kurya no kunywa ahubwo baha agaciro kuza kwawe kuvuka kwawe baha agaciro kwiyambura ukambara ubushwambaga rukuriyemo umwambaro w'icyubahiro ugasiga ubwiza bwawe ukaza gusuzugurwa tuguhaye agaciro kandi turakubashye nsengeye abadukurikiranye kugira ngo ubu butumwa bubagereho bube buzima kandi bubazure ubutumwa bubazahure bubakomeze bubabyibushye bave mu bwiza bw'umwuka bajye mu bundi mu izina rya Yesu kandi turasabira isi yose turasabira igihugu cy'u Rwanda turasabira abandi badukurikirana bari mu bihugu bitandukanye kugira ngo uvukire muri bo kandi uzakure ukomerere muri bo dusabye amahoro dusabye umugisha kuri mwene data turi kumwe kwizera Yesu TV mwami umuntu wese uyikurikiranye agubwe neza ku bw'iki kiganiro kandi abantu bahembuke icyubahiro n'ikibi cyawe ni mu izina rya Yesu amen.